Mbonye videwo y'uyu mutipe. Hamwe mwe muratwishe. Kagame, wowe na FPR, mufashe abayidamage, murabishe. Mufashe Abatutsi bose mu gihugu, murabishe. Mwishe abantu bose bavugira Abanyarwanda. Abantu bamwe rero bazi ngo mu Rwanda ni mu ijuru. Iyo hari akabaye, abantu barapfa ahantu hose, no muri Amerika barapfa, bamwe baricwa, abandi bakarenganywa, bagafungwa, bamwe bagashimutwaho imitungo yabo, ndetse si n'iki, n'abazungu bagashimuta n'imitungo Abanyafurika bamwe bafite mu bihugu byabo. Uyu rero ngo ni Badirama, nawe ni Matayo, kuko ntabwo waza gusakuza ngo nuko maze ngo Abanyarwanda ngo barapfuye, barashize, ngo FPR ngo erererere. Ubwo wowe ugiye ugasoma amateka ya Wilson Mandela, sorry, Nelson Mandela, yarafunzwe, afungirwa mu gihugu cye, kandi nyuma arakiyobora. Isi niyo mpamvu Imana itayihaye amabati ngo isakare isi. Ibyiza birakorwa na leta zitandukanye, bamwe bagashima, abandi bagahakana, bamwe bakigaragambya, leta bakazikuraho bamwe abaturage, kandi leta sometimes zibakoreye. Twabonye ukuntu Kadafi yapfuye, twabonye n'abantu benshi bagiye bapfa bazira akarengane, urugero nka Lucky Dube. N'ibyo ku isi ntabwo bijya bibura, bro. Badirama, wiba injiji. Wenda biravugwa ko wari ufite amafaranga, nyuma akaza kugushiraho, ugahunga igihugu, ukaba uri kukivuga nabi, wenda ubishingiye ku mafaranga wari ufite n'uburyo wayabonyemo. Wenda bitari ngombwa ko wakabaye uyafite, bakayakwaka. So mutaginge iyi ngegera ngo niba ari Badirama, gasiyambwa za ku cyaro. Ibintu by'iyi si ni uku nguko bimera. Iyi si ntabwo dutuye mu ijuru ngo mareke izahagara hariya ivuge ngo uyu nguyu muri kumurenganya. Barareba, sometime ukabihomberamo cyangwa ukabyungukiramo. So ibintu by'isi ni uko bimeze. Si mu Rwanda gusa, si Uganda, si Tanzania, si muri Afurika, si Europe, si United States, ahantu hose. Ntabwo turi mu ijuru, ntabwo ubu kurengana bizashira ku isi. Ubwo rero niba uri guturagurika ngo barafinda, ngo barafinda, ngo niba yavuze ngo iki, ubu afite ingingo yavuzeho, bari bujye mu rukiko bakareba byavuye kuki, byatewe n'iki, yabivuze ashingiye kuki. Amategeko yamuhana akamuhana. Ntabwo ari we wa mbere wabuhanwe. Nelson Mandela bamufunze imyaka myinshi, twese turabizi mu mateka ye, kandi nyuma aba perezida. So widusakuriza ngo bwebwe ubwejagura nk'imbwa yabuze amagufa. Tuza. Niba udatuje, umugozi ntabwo ugura menshi, ushobora kugura umugozi ukiyahura, ukava ku isi, kuko isi ntabwo iri gukora ibyo ushaka, kandi iyi si turiho ntabwo turiho kubaho nk'uko tubishaka. Tegereza nujya mu ijuru cyangwa wapfuye, tuzakuririmbira ngo aheza mu ijuru. Koma nyoko.